This is what happened on The Secret. Kubite dedi, ko niko wakagombye kunsuhuza. Ese washaka konca muri phone nkazaguhobera. Abi wabaye iki? Ukobwa ndamugira gutera. Nawe ubundi basu muri sanga ni kare bumviro byanyu mwigurire rwose nawe ndi muntu mfatanyije. Kuri kubisondura cyane se cyangwa ndabiguza nabi. Oya rwose ni byanyu mwenye. Siwe wahoraga umbwira se ngo njye kureba umukobwa wawe Saranda. Ariko ibi ni ibikiba ko. Washyana ubu ngubu kukubwira ngo ujye kwita kuri mushuti wawe ni icyaha mba nkoze. Mama. Ma. Nshaka kumenya ukuri ku bintu byose. Ok, let me take you to your place, boss. Ubanze uruhuke. No, please. Take me to your place. Imyaka 21 irashize mama. Mbyikundiwe. Kumbi kuba kwanjye kose gushingiye mu binyoma. Kuva uyu munsi. Isaha uyu munota. Isogonda. Ntago nzi uwo ndiwe. Kumbi ndimo kugendera mu Kigali mwe kubwanyu mwubatse. Ndagusabye imbabazi nayo nta andi mahitamo nayo ufite. Wari uyafite mama. Ahubwo nuko wahisemo tugiraho ingaruka. Kandi ubizi neza yuko umunsi nk'uyu nguyu uzagera. Tera ibyo nakoraga byose numvaga nimo ndabarinda. Ariko uturinda iki? Mama kuturinda urimo kuvuga aho ngaho ni ukwiye ko. Kandi nakubwiye akazi papa yakoraga. Yakoraga si ibyo bivuze iki? Cyangwa urabona waratunze iki ko nawe usigaye ubikora? Ese abari kuzatwica kiriya gihe papa ari ubihagarariye bo baragiye? Baragiye mama. None se wowe ubundi ibyo urimo bo ntabwo bica? Mbabarira umbwire mama. Ubwo warabikemuye nta muntu wadukoraho. Imyaka 16 irashize. Mara nibaza ikintu kibi naba narakoreye papa cyatumye agenda akansiga. Nkahora nsaba Imana imbabazi ibyo nakoze. Numva ari njyewe watumye agenda akava mu buzima bwacu. Ariko nyuma nza kubona nagomba kuguma kwishinja ibyo ntazi. Ahubwo byose mbimushyiraho. Tavuganye. Papa ni umugome. Papa ndamwanga. Papa ni ikigwari cyagiye kigata umuryango we. Kumbi ntazi ko nyirabayazana ari wowe umuri impande. Mama, urumva ubuzima bwacu utarabwishe kuva tukivuka. Thank you.
What do you think you're doing? What? Ndi gufungura umuryango si simbigaragara ko ndi gusohoka. I can see, but you're not supposed to do that by yourself. Okay. Oh my god. Then go ahead and do your thing. Thank you. This guy is amazing. Thank you. Liberté, you've done a lot. Can you say when you could go? She didn't want to go to the chamber. She was a city. How could she say, Nanny chose what Yamamuchin the chamber? You would shake it, Chabert. Chaberte and Hachi was kind of a cozy child. When the cure was a connoisseur, could be Jane's, it was a good tassel. I could say Ragumia Kunchimira could use a yardy. Carry chin shoot his veil. Can't they help your friends, right? Yeah, I'm your friends. Can I get you anything? No, I'm good. I have a new session on my fantasy and do videos. So, Brenda said, I'm going to show you how to get you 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 Magamba Siga Fitte. You're to one gun, I can't love my sister so much. Now, you're to me any fuzz of which I have a cooler. And I can't be told so, Nago. No, so when you need Nichimurimum Murup. Chango, when I brand that it's up for your cup of tavis. Jaberti Natch, you know, she means in the good fun of brand. Saying a brand, a cigar fitting, she tell me either. No, no, Magamba Siga Vuk, you'll be sick of your walk here. Brenda, Kumeru Karaka Kogachi Shamachi. Our Shutiwako was a Jishinama. Chajakumi and the Gutta Kuja Shakuya in the Kabingana Gucci. Shaberte, Kinichan in a requiem wish. Gusaku Valbine, Yab Gribariavana Kovukan. Bosavai Saba Hindok. No Saranda, she's saying amazing Abbey, Namu, no move Ijambonarim, Nimuvamukan. Kongwichi. Hagon Drakwa no no nara home jibi no bjinj. Hanyu masi saranda ni chirwa yitumata vug. Shavange Berte saranda waraba bajepe. Kai nauri muan mamo waj. Aha. Mjirango ni shaka kubi techereza. Koko. That was all to me. Usanu ni singa wajisandi manizavi hanyu. Saranda bizi ko ibyo nakoze bitari bikwiye na gato. Ntago nakwiye kuba narabwiye papa wanyu ngo agende ava mu buzima bwacu. Nta nubwo nakabaye narabahishe yuko mufite mukuru wanyu hanze. Ni nabyo ndi gusabira imbabazi. Gusa sara ndagusabye ngo nange unyumve. Kigeje naragakobwa gato mfite ubwoba bw'ibintu byinshi nyuma nibwo naje kumenya akazi papa wanyu yakoraga numva birancanze mu mutwe ntekereza no kuba nagenda nkamusiga tukajyana niyo yari kubinyemerera sinzi ko byari gushoboka kuko nta bushobozi nari mfite buhagije Sara nyuma nibwo naje kumusaba ko we yagenda akagenda burundu kandi nawe nagize imana arabinyemerera kuko wenda nawe yabona ko bishoboka ko nta mutekano twaba dufite erika Sara
ibyo nakoze byose numva ko ndi kubikorera abana banjye, numva ko ndi kubarinda, sinumva nshaka ko ari ikintu cyababo. Mama, ni ukuri nayo ndifuza kuba nakumva, ariko still imyanzuro wahisemo yatugizeho ingaruka mu buryo kandi bukomeye. Mama, uri kumva ubuzima watumye dukuriramo bwo kutagira umubyeyi wundi ubizi ariko ukamuduhisha, kuri batwangirije ubuzima ni ukuri. Kandi mama, cye nta burenganzira na bumwe nari mfite bwo kwanga Rubine, cyane cyane ko Rubine ari umwana mwiza, ariko watubujije amahirwe yaba twebwe na Albine kugira ngo tumenyane. Tara, ibyo wavuga byose ndakumva pe, gusa ndakwinginze ibyabaye byose ntibizatume waba warakarira Albine, kuko Albine twahoraga turwana dupfa yuko ashaka kuza kukubwira ko muva indimo. Tara, nshaka kumenyesha ko mu bantu bose babaho ari mwebwe Albine akunda cyane. Rero mbabarira, amakosa yanjye ntazatuma umwanga Rubine cyangwa umumurakarire. Ma, amagambo mbwiye yose arenze intekerezo zanjye, ubu nta kintu na kimwe ndimo gutekereza. Cyakora ikintu nifuza ni ukubona aryama mwanza n'utuzo. Sundu ora nshaka niki cyangwa ushaka ko ninangira nkibuka kugira ngo ndeke? Kedo ni ukuri kw'Imana, Mana numva ntakeneye kubona kuko iyo mbabonye ngira ikibazo urimo. Kandi niba binsaba kongera kwimuka, for God's sake, I'll do it. Albi, kumana nsaba imbabazi wambabari ukagerageza kunyumva. Ko nabaye ikigoryi nkabibona basi wangiriye mo. Pedro, bitewe n'ibihe ndimo, ntabwo nshaka ikintu na kimwe gituma ndakara, kuko byagira ingaruka nyinshi ku buzima bwanjye. Rero ndakwinginze mbabarira ubimfashemo mamahoro, kuko izo mbabazi ziri kuvuga nta naho nziza. Ariko Rubi, genda bizi ko nafashije nkashaka kuguca inyuma, ariko mu by'ukuri ntacyo utari warankoreye. Rero nasabaga imbabazi, naho twakibera inshuti bisanzwe nibyo nifuzaga. Pedro, buriya warambabaje, warambabaje ku buryo udashobora kumva. Cyakubwira nk'imigambi nari nkufiteho, ntabwo uri gukora buriya bucucu bwose. Noneho kuri Saranda, cyakoze Satani wagushutse araguhemukiye. Kwicuza ni icyaha, ariko iki cy'Imana kimbabarira. Namenye agaciro kawe nakigufiteho ubushobozi. Albine wanjye kandi akumva cyane, kuko nakutagize mu buryo bugaragara. None ashaka niriya kamera wanguriye nzayikuzanira, ako byibuze twibere inshuti gusa. Nibyo nsaba. Pedro, ntabwo nakora ikosa ryo kukwaka iriya kamera, kuko se nayikwaka ngo nyikoreshe iki? Ariko kunyemerera bikubera isomo, niwongera kubona umuntu ugukunda,
mbabara ibyo umwobo wumve ko akwiye icyubahiro. Nongeye kukurakarira byo byarashize. N'ubundi nabonaga ari njye uvunika for nothing. Rero nimba utambabarira na kamera yawe nzayikuzanira. Kuko n'ubundi kuyikoresha n'ibinyibutsa wawe gusa. Urahima se ngo nyikoreshe iki? Ko nabeshye kugira ngo uyibone. Numva kandi ko ndi kubikorera umuntu nkunze. Kumbi nawe atabyitayeho. Kwasuza niko mutanyumvise. Nayi ntago nayi nabumvise mwiriwe. Ubwo nayo ubu. Hari ikibazo kirimo se twakirikanye. Niko mubonye ugiye nibaza byanga byakunda ufite aho ugiye amasaha. Nanjye ubwo ndi kwibaza impamvu ushaka kuhamenya byanshanze. Uri inkumizi ubwenge biragaragara. Cyahuri kwibaza urusaza rungana ntanje cyo gushakaho gasanga rwataye ubyenge. Oya, ntago nigeze mbyibazaho rwose. Ahubwo ndatunguye n'ukuntu uri gushaka kuhamenya kandi nge nawe tutaziranye. Uva kutajya uvugisha umuntu utazi. Turi kuvugana se, ahubwo tuziranye. Uzi ubyenge rwose. Mu rugo se ni Use ndaba ntakubwiye aho ndi kujya nakubwira aho mba buriya. Kandi ko kubirumvikana. Ubwo se nkubwiye ngo lift nabyo ntibyashoboka. Ne, kuri iyi si nta kintu na kimwe kidashoboka. Ngaho ngo inumugeze aho wajya. Hanyuma se abo waruje kureba ko njyewe abona yinje kureba n'ubundi nsanze badahari. Ndaba ngaruka na kihutirwa cyari kirimo. Okay, nakibazo. Ntabwo nakwibwiye. Banyita Egide. Nanjye nitwa Brenda. Brenda. Nice to meet you, Imena. Nice to meet you too. Bite se wowe kandi ubaye iki? Berthe yanze gufata telefone. Ese nimba nza gufata telefone ikibazo kiri? Kirehe kandi kumuhamagara ntafate. Cya deri ubwo mperuka. Mperuka Berthe yafata telefone cyangwa atayifata. Byose ari kimwe kuri wowe. Cyatsi niba byaraje guhinduka. Ahubwo se unzaniye swimming. Papi nayo nzanye. Bimeze gute se ko mbona usigaye ubura Berthe ugahangayika? Oya ntacyo saranda. Nari ngeze ngo wenda byaje guhinduka. Sara umeze ute? Kubera iki? Impamvu urayizi. Gusa ndagusabye ntugume kuyigumana muri wowe. Niba n'umuntu ufite warakariye ijye kuri umutuke kandi niba nanjye ndimo ndi hano ntuka aho kugira ngo ukomeze kubigendana muri wowe
bishobora no gutuma udatekereza neza. Hanyuma se wenda gutuka abakozi iki? Simbizi nyine, gusa icyo nashanye ni ukubona utameze neza, ukagaragaza nk'aho wishimye kandi mo imbere atari ko bimeze. Deri, maze amezi abiri nirirwa ndira buri kanya. Umutima urya numva wenda guturika. Agahinda karanyisha numva umuntu wese ahava akagira ari umugome. Numva mwese narabanze, nta muntu umwe nshaka kubonana nawe. Noneho hari n'igihe mama yazaga, numva nakwirukanka. Ariko kuko nta rutege numvaga nabaga mfite nkabyihorera. Ubundi nkabaza Imana nti, kubera icyo yahisemo ko ari njye ibi byose bibaho. Mwese Sara, nanjye warandakariye kandi ari we watwirukanye uvuga ko ushaka kuba wenyine. Rero nanjye nta kintu nari gukoretse gusanga umukecuru. Deri, yego nubwo ari njye wabwiye ngo mugende. Ariko hari igihe cyageze numva ndabakeneye. Numva ndagukeneye ngo ugume iruhande. Ibibazo byose nari ndimo gucamo kugira ngo tubicanemo. Ariko ntabwo byakunze. Rero nawe iba uri ya nshuti tumba ntabwo ari bupfe kugenda. Cyane cyane ko muri iyo minsi wabonaga ko ntarimo gutekereza neza. Gabi, ko watinze? Natinze gute se kandi umuhamagaye ntakaze? Se ko mbona utari hano. Anbi, sinzi nimba ibyo nakoze ari byiza cyangwa se nabutse, kuko ndi kumva nayobeye igikwiye hagati yabyo. Hanyuma icyo kintu ndakimenya gute? Reka mbikubwire. Anbi, icyo nshaka kukubwira. Nyine nagize ubwoba ibintu byose nyine ndabivuga yewe byose nta na kimwe nsize inyuma. Ma, ushatse kuvuga icyo uvuga ngo ibintu byose wabivuze? Saranda namubwiye ibintu byose. Gusa sinzi nimba atari ikosa nakoze. Gusa nabivuze byose kandi hari ibintu atarakwiye kumenya. Ariko nta na kimwe nigeze nsiga inyuma, mbese nivuye inyuma pe. Gusa Sara ndameze gute? Gusa urumva yaba ameze ate? Twese twarize. Noneho nareba ukuntu umwana wanjye namubabaje, nkumva agahinda karanyishe. Ndabyumva, ntabwo ariko ngiye kuvugana nawe. Gusa pe nari mfite ubwoba ku buryo natekerezaga ikintu nzasobanura ise. Nkumva sinzi ko nzamubwira uko byahenze. Ngiye sinashatse no kubitekereza kuko nibazaga amaherezo bino bintu, nkumva ntabwo ndi kuyabona pe. Gusa nubwo ufite ubwoba, ariko ikintu wakoze ngiye ndumva ari ikintu gikomeye cyane kandi cyiza cyane. Kubwira Sara ndukure nubwo bwose yakurakarira gute, ako byibuze numva ko mama we yamubwiye ikintu gikomeye, bityo atangira kwizera. Kandi nawe uraba uruhutse umutwe wari wose umaze kwikuba imyaka 20 irenga. Sha Sara, noneho ndabibonye ntabwo ndi inshuti yawe, kuki koko nigeze ntekereza icyo kintu? Mbuze icyo mvuga. Gusa nyine ndakwinginze umbabarire kuko mu bintu bimbabaje nibyo birimo. Sha Deri, rero aho ngaho ntawarenganya undi tu, kubera ko twese kiriya gihe twari dufite ubwoba bwa mama wacu. Rero kuba waragiye ntabwo nabikurenganyiriza. Cyakora da, nanjye hariya numvaga ubuzima bubura gato ngo burangire. Ese ubwo Sara turabigenza gute? Ibiki? Nyine kuba twaramenye icyo akora mbere y'uko abikubwiye. Turagumya tubyigumanire nyine tubimubwire. Sha, nta mpamvu yo kubimubwira tugomba kuguma tukabyigumanira, kuko n'ubundi cyagumamo ni uguhita arakarira Albin. Sha, nanjye yandakarira.
no kunyirukana birimo ko ninjye wabivuze. Derine, nuko rero nyine tugomba kubyigumanirana. Ako guza ibintu mama yarayambwiye byose. Ushatse ko uriya mugore agira umutima ukomeye. Nubwo wenda bimbwiye igihe cyararenze. Sara ndabyumva. Gusa nuko ukomeze kwihanganira ibintu uri gucamo. Ndabizi ntacyoroshye na kimwe kirimo. Ntabwo usubiza ute. Kandi Sara umbwize ukuri ntumbeshye. Suderi wawe si ubona ukuntu umeze koko. Gusa nubwo mba ndimo guseka ariko mva hari ibintu nibuka nkumva ngize ubwoba bwinshi muri njyewe. Gusa nyine ni polepole bizagenda byose bishira. Ubwo mama nyine yafashe intambwe akambwira biriya bintu byose nabwo nyine afite umutima ukomeye. Gusa nanone ntabwo bikwiye ko umuntu numva nanze muri ino sari mama wanjye. Sara humura bizashira pe. Gusa no kuba ufite umujinya ukaba uri kuwugaragaza nabyo nyine ni byiza bizatuma uburakari bugenda bushira. Gusa birambabaje kuba naraguteye umugongo mu gihe wari unkeneye. Albi ni umutwaro nawe witeye yego ariko ndabizi neza ubu Sara ndagiye kunyanga umwana wanjye ngiye kumubura kuko ngendeye ku kuntu yandebaga ndabizi ngo agiye kunyanga so rero kuba umutwaro nawe utuye ndumva ntacyo bimariye na gito Sanda ntabwo yakwanga yego nyine ararakaye ku buryo wenda adashaka no kukubona kandi ni nabyo ako it's a matter of time reka uburakari bushetu mana we Albi biraba ibyuye kuko ntabwo nshaka ko Sara ndongera akamara nk'uko yari ameze ubungubu ni ikintu cyitwa akazi sinshaka no kuyitekerezaho. Thank you. Kandi humura we na Sanda mwaza kumera neza. Mwibwe gusa mubihereza igihe. Ku bana banjye ho mpita mba undi muntu. Ku buryo mba numva nahita ngumana namwe mpaka yewe n'akazi nkaba nk'aparitse. Ariko sinzi ko byanshobokera. Ibigo wabikora ubishatse ikibazo ni wowe ceceka rupi wese bimeze bite ko umaze iminsi mba ntazi ukuntu umeze neza kimeze neza nta kibazo mfite umeze neza ni kumeze neza nisumva ntabwo mfite ikihe kibazo Our pleasure is mine, sir. Thank you, sir.
subasi nge mukuramo ijisho kuko ari kubuziza iki akugotese nka kwagumi nakawe cyangwa harimo nutubuye ngawe bazi nge mukuramo ijisho cyangwa se ngakubita hari butamuka zaje mwinjira abantu ko mwibone cyane cyane cute girl nono ubundi se nk'ibyo ninde warakwigishije ege boss nge mbara n'abahungu gusa bwo kwigisha uko nakirwanaho ni ibintu byoroshye bikakumarira iki se mu byukuri umva ntabwo bikamarira ubusa sinari ngukuyemo imbavu rega bimfasha no kwirinda unyiyongoje gato amenyo yose nayo kubarira mu minota mike tese kandi nzakwirukana ubundi nanitaye kandi ibyo nakoraga nabisoje ubuse nge sinatara Hey, and one more thing, I forgot to thank you because this last couple of months were called a casino at the time. I was like, I'm going to go to the phone and I'm going to go to the phone. I'm going to go to the phone. So, I'm going to go to the phone. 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 I'm going to asking for your pardon.